Abantu b'iki gihe basigaye batwara amafaranga muri za emballage, ariko aya si amafaranga, ni cadeau ngo wayakakira urukundo wankunze. None se cadeau? Oya, urukundo wankunze mu mwaka ushize, nanjye dutangiye umwaka wa 2025 ngukunda bye, niyo mpamvu nguhaye cadeau. Iyi ni cadeau yawe. Ndabona inafunze. Iyo mpano rwose Ndabona twese inafunze. tuyibone. Ibi ni ibiki koko? Ni cadeau yawe. Yaka Nzovu yakuzaniye gift y'umwaka. Haguruka Nzovu, ngwino uyifate, ngwino. Kuma impano ko. Agiye kuguha impano y'umwaka. Nta myaka wakwije, ariko kubera urukundo wankunze umwaka ushize, ukamba hafi, bankubita ukantabara. Okay, uzi ko umwaka ushize igihe nakubitirwaga mu gashyekero, niwe wakubitirwaga hehe? Haguruka uyimuhe iyo mpano. Wakubitirwaga Sodoma. Iyo mpano urayimuha muhagaze rwose kandi turayipfundura. Impano ni impano cy'inzovu. Yakamwana ntuyipfundure. Imuhe rwose iyo mpano umva. Bagiye kuba ko ari amadorari, kuko abantu b'iki gihe basigaye batwara amafaranga muri za emballage, ariko aya si amafaranga, ni cadeau ngo wayakakira urukundo wankunze. None se cadeau? Oya, urukundo wankunze mu mwaka ushize, nanjye dutangiye umwaka wa 2025 ngukunda bye, niyo mpamvu nguhaye cadeau. Nzovu, reba hariya, reba hariya, reba hariya. Iyi cadeau ntiri buvugiremo umuntu umwe gato. Rekura se turebe. Uretse se babanze bafotore. Mfite amatsiko. Kabanze bayifotore. Mfite amatsiko. Sawa Yaka, iyi ni cadeau yawe. Ndabona inafunze. Iyo mpano rwose Ndabona twese inafunze. tuyibone. Ibi ni ibiki koko? Ni cadeau yawe. Vanamo. Gusuzugura bigeze. Vanamo. Genda iyi mbeba se ndi injangwe? Hari inyama usanze? Oya. Hari inyama zirimo se? Oya, mundebere ibi bintu, mundebere ibi bintu nk'uko byari by'agasuzuguro kwe. Ibi ni ibiki kwe? Ibi nibyo iyi niyo mpano unzaniye? Si umwembe se? Ibi ngibi. None se Si umwembe? iyi niyo mpano aguhaye? Wahekenye, wagira ngo uri imbeba. Yahekenye. Niba uri ifuku. Yaka. None ibi nibyo unsigiye, unzaniye ngiye? Ni urukundo ngufitiye, pfa kurya kuri aka ngaka niba. Oya cyane, njyewe mekenye ibi. Oya, iyo None se Yaka, ubu utangiye umwaka guhereza iyi mpano, ubu uyu mwaka uzarangira? Ibyo wanze reka mbyirire. Twari ibyawe. Yaka, icara, icara nkubaze, icara, icara ngiye nkwibariza akantu. Oya, ubijyane iwawe cyangwa ubijyanire abana bawe. Uranzanira imyembe wahekenye, nose uri ifuku, uba mu mwobo. Ase ariya menyo ya Nzovu buriya arimo arakora? Noneho ibi ntiyaguhaye nibyo yagiye arumarumaho. Undebere rwose. Nawe wibaza. Agasuzuma. Eh? Yaka, ndagukunda, nayinkuzaniye cadeau y'umwembe. Dore urashaje, umwembe ubamo vitamini y'isukari. Unywa inzoga. Iyo wasinze ukarya akembe, inzoga ntizikwica. Urama. Yaka, urabona ko bagutayemo. Asante sana bro. Uriya mupapa kabisa mushimire cyane kabisa. Asante sana friend. Asante sana. Dore indi round sha, kandi karound sha. Na Nzovu bamukubita kandi kanores. Ntongere gutinya Yaka. kamera. Reka nkubwire, ufite byinshi, ndabizi uraza kuzigurisha. Inyisi inzoga se? Oya, wiharabika nawe Yaka, yakagurisha ikintu. Mbere mbonye Yaka asigaza umureti. Yaka ngo yakembura akanga nka petit Oya. frere. Jya ndahora he, urama ibishishwa, ntago ndi imbeba, sindi n'ifuku, ntuzongere ibi bwa mbere n'ubwa nyuma. Nzovu, ndakubaha, uri grand frère. Ufite imyaka 30, 52, nkagira 39. Uzongera kunsugura nzagukubita, nzagukubita serious. Ugakubita papa wawe? Wowe papa wande wowe? Yaka, ndakubwiye, Ibaze nta ngeze rutugu papa- rukura ngo rusumbe Ibaze ijosi. ngeze ahantu bavuga ngo papa, ngo ni Inzovu. Baba Nzovu. Ibaze uri papa Yaka. Waba ugize amahirwe ubyawe n'umusitari. Nakwiyahura mu izina ry'Imana. Nzovu, ubaye papa nakwiyahura. Nk'ubu iyo mvuka ngasanga ni wowe papa, nari kwishyira mu kagozi. None se Yaka, uvuze yuko Nzovu atakubyara cyangwa mu myaka? Oya, wenda kuntu. Mu myaka yakubyara. Oya, no kumbyara ntiyambyara. Gusa uyu ntiyanambera papa. Ariko ko bavuga ngo. Ngo Imana ya- Nkubare parisi nkakujya muri batisimu. Pare. Pare. Pare seri. Akajya mu irangamimerere akavuga ati: "Ngewe umwana wanjye yitwa Gasore Pacifique." Gasore Inyanja y'Amahoro sha. Inyanja y'Amahoro. Ntabwo nabyemera, njyewe nagira papuresa nawe njyewe. Akandi kararyoshye sha. Ureshya na Wamucomeje muhereza ryo, ariko Nzovu wirya wenyine. Akamwana ntabwo ajya avanga imbuto n'inzoga. Kandi imbuto ni nziza nkatwe dushaje, zituma tugira Ushaje nabi. mu maso heza. Ushaje nabi. Uruhu. Ushaje nabi rwose. Ese Nzovu, Basaza wakwihereye neza, kiriya cyana bamusaza. cyirabura cyahoze kiguca imbere hari? We. Cya cyana cyagusavinze. Hari ibyo yahashye se? Hari ibyo yahashye? Sha, aka nari mperuka Kiriya cyana kubunana. kiragufana, wakibonye? Kiriya cyana cyambaye Air Force. Huh? Reba Nzovu, reba kiriya cyana cyambaye Air Force y'umweru. Kiriya cyana wakireba? Ngwino umusuhuze, ngwino. Oya, ntabwo ujyaho, arabikatinga, ntabwo ujyaho. Vayo basuhuze, nta kibazo. Ngwino dusuhuze gusa. Bakore mu ntoki bisanzwe gusa wigendere. Reka reka, ntaho ubishyira. Nzovu se, Nzovu kagukunda. Nzovu, haguruka usuhuza undi mwana. Yo. Dore umwana mwiza sha. Ese kutamwegera? Yakave sha, yaka. Oya, nta kibazo, nta kibazo, suhuza. Ariko se Nzovu waba Dore ikiremwa. Mugarure, mugarure, mugarure Nzovu, mugarure, mugarure. Ngo ni igiki? Ikiremwa. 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 Kidasanzwe. Cyangwa ni ikiribwa? Ah, ni ikiremwa da. Ikiribwa wakirya. Cyangwa ni ikiribwa? None se Nzovu, uriya mwana urabona hari ukuntu se? Ntacyo. Eh? Ni sawa. Ikibazo aragusumba cyane. Uzi ko ugiye kumusuhuza ukajya ukora ku ntuza eh? Ku kibuno. Ku kibuno gusa niho wishyikiraga gusa. Ariko Nzovu aguhaye kuri sisiteme ahagaze, wabigenza gute? Byabyimbe birabiye. Oya, banza usubize ikibazo Genda. yakakubajije. Kubajije, aramutse aguhaye ahagaze, System. wabigenza gute? Wahagera Hagarara. koko? Nahagara ku ntebe. Ugataburete? Ubaye Cyangwa utakabideze ubwo ugiye Wagerekeranya amatafari? Ugiye kujya witwaza agataburete. Ariko sha Nzovu sita nawe uranshimisha, ariko Nzovu nuko yari kunsura utwo twembi ntitwunzanira ngo ni Imana. Ako yaka. Urayanze, nanjye ngomba kuyirya. Niko yaka, ibaze Nzovu kuba yanze special akaba arimo kuguguna utu tuyembe. Kugurugura twembi. Ega iri vitamine. Vitamine anza wirire sha. Wongeye wirira kembe, wavugishijwe. Wirire. Erega nawe iyi special yakuvuye, special yo muri hoteli shahora. Yakawe bagushakire nuza- Ese yaka, ugeze hehe no gukora gym ya wa mukobwa wo mu diaspora wasezeranije? Uriya mukobwa sindamubona, ariko gusa njyewe ndiyamini. Uriya njyewe n'umugore nzashaka. Wenda guhaha bishobora kuncanga, ariko ku byerekeranye n'igikorwa full action mu gitanda, rebana ndiyamini. Uri mubi cyane. Very Yakamwana. danger. Ukora iminota yewe igize umukino wose urayirangiza? Byibuze. Cyangwa baragusimbura? Iminota mike. 30 minutes. Akareka. Ndi muri Okay. action. Ute Yaka. kandi ipanu uba wayimanuka ukayigeza hano. Njye nkora iminota 30. None se Yamaze nkaho ukora kabukoko. Ni amasegonda 3. None se yaka, ko wavuze ko utajya ukuramo ipantaro ngo uyikuremo burundu, iminota 30 uyikora, eh? Mwikora rwose neza nkayirangiza. Umeze neza. Ipantaro igeze hano mu mavi. Ariko ubona Ko mba Nzovu ni stand by kuguruka. Uba ubona Nzovu yakora nk'ingahe? Barashaje, barashaje, ni akabuko. Ni intare ishaje ikarisha. Barashaje, irarisha. Uravuze ngo Nzovu asigaye arisha. Cyane rwose. Ubwire baguhereze utundi duseriviyete ariko. Imyembe biba ari ibintu by'isukari. Yaka, ntiwanze kado yanjye? Sha yaka, mwana umuhaye kado y'umwaka ewan. Arayanze vraiment. Ntukansuzugure, narihaye sha, ariko Nzovu. Mwita Gasore Pacifique. Nzovu, wigeze inka wowe? Inka? Ahubwo reka nkukubite ahantu. Hari ahantu twagiye. Qui me dérange? Qui me dérange? Pourquoi tu me déranges? You are calling me for what? Allo? Kadusoze ikiganiro, Nzovu ndamufite, ndahita muguha muvugana. Tugiye gusoza, turi kubura nk'iminota mike cyane. Nzovu, mubwire, dore nguyu. Oui, mwaka mushya. Reka mubwire ko tugiye gusoza, muravuga. Turabura nibura nk'iminota nk'10, 15 aho ngaho, tugiye gusoza, tuhita tukuvugisha. Filime. Sawa sawa, nguyu. Mugiye kujya muri filime? Ni umuntu ushaka kudukinisha filime. Oya, nta kibazo rwose. Umuntu ushaka kuduha akazi. Oya. Urufunguzo turarwigendanira. Nzovu yamenye noneho arashira. Azamenye noneho ntashiramo, Nzovu. Yashizemo nibyo byaba byiza, zaba ari inyinya. Ubwo noneho hagati ni inyinya zibereyemo. Ewe, ayo ni amazamu, ndakurahiye. Nzovu. Igezaho icupa gato barebe. Njye nashaka kubona Nzovu. Nzovu, mva nkumbaze, iyi ni inyinya? Dore iyo nyinya mwokabya, mundebere iyo Ah, ni nyinya inyinya mwokabya. y'imfura. Ngenda umunyenyanza. Imfura twagiraga inyinya. Ariko hahandi wigize kuvuga ngo bategereje umwami uzagaruka ni hehe? Mu Gisaka. Mu Gisaka. Usanga abakobwa babo bafite ibyo bitaga imanzi za kera. Babaga bafite, twabigeranya n'imyotso, babakwitaga imyotso y'ahangaha, utuntu duto. Nka turiya twotso twa wa mwana Nko w'umukobwa. kugira ngo uwo mwami namuka agarutse azabamenye. Mbese uwo mwami aba yaragiye Uwo he? mwami azagaruka igihe cyane, igihe aba yaragiye. Uwatanze? Ahubwo numva uwatanze. Ese umwami Ahubwo watanze numva ko aragaruka? menya bwari ubujiji. Ariko gutanga ni ukugira gute? Ni ugupfa Umwami k'umwami. baravuga. Umwami ntapfa, aratanga. Ntapfa, aratanga. Ntatorwa, yima Uriya ingoma. nk'uriya data wacu Ntatorwa, yima ingoma. ntabwo yapfuye, yaratanze. Natwe rero twagiye tuvukira iriya hakurya kwa ba Mubutu, kwa ba Giseseko. Nko kwa Giseseseko. Mubutu. Wa Zabanga. Nkawe mu mitekerereze yawe ya muntu, nkawe yaka umwami, wumva ku gupfa byawe akabaye bivugwa gute, gupfa? Si ugupfa se n'ubundi uzi? Ni ugutanga. Ni ugutanga, abatanze ingoma. Ariko to die is to die. Gupfa ni ugupfa n'ubundi biba birangiye. Rega yaka, wigiriye inama, ntiwabwira akadobo imyembe nguhaye. Uzi ko iyo uri imyembe ugakurikizaho inzoga, wumva irura, kuko ni isukari waje kurya ukarenzaho Ahubwo kanores. nushaka gusinda, uzarya irindazi ukubite mu byeri. Byose ni Kuko irindazi imisemburo. Byose ni Urasinda imisemburo. se? Ngo iki? Usinda nyabyo, usinda nk'umuheri. Cyangwa nanone usibye ko yakamwana yigiriye inama akarya avoka na biriya bishyimbo bya mituwe, iyo aza kwibeshya, kankugira inama. Kamwiyama. Ntuza Ngwino. ntuza Ndarakubwiye. ntuzanywe ikigage na voka. Ikigage na voka Very birazirana. beautiful girl. I love you so much. Bavu, dore umwana mwiza. Dore umwana uhiye. Kamaneke keza. Akwegera yicaremo hagati yanyu aho ngaho. Reka nanjye mwihumure. Mwegere se, mwegere. Murareshya. Aba bantu ndi kubona. Abegere, abegere. Kano kana ni keza, gafite n'ikinyabupfura. Reka muririmbire. Ugiye kumuririmbira? Mukobwa mwiza uri marayika. Akwegere, akwegere. Mukobwa mwiza uri marayika, ugiye ntugaruke, njye nakwimanika. Wakwimanika? Chéri wanjye, Heza. nakwimanika kubera uriya mwana. Bakubajije hano ngo wakwitangira umuntu. Ngo ntago ngo Kwimanika no gupfa biratandukanye. Nashara kwimanika. None se hari uwimanika agasigara ari muzima? Gushakisha. Niko, Nzovu? Yawe nawe wabaye nka nyamabondo. Nzovu, hari umuntu wimanika agasigara ari muzima? Gusa Nzovu, we kujya ubeshya. Nzovu, ndakubwiye Nzovu, kuririmba ntabwo ari ibyawe. Kuririmba rwose ntuzongere no kuririmba, ndakubwiye. Nubwo waririmbira imyembe, nta n'ibishishwa baguha. Ariko uzi ko Nzovu ahagarara kuri iyo Yawe nawe ntebe? ririmba. Eh? Nzovu n'ubundi niyo ahagaze ugira ngo N'ubundi arimo arahagarara hariya agasigara areshya nawe kandi wicaye. Nzovu niyo ahagaze n'ubundi aba ameze nk'uwicaye. Yewega, yewega. Abakoboyi nabo, ubwo njyewe mfite ubumuga bw'akaguru, abakoboyi nabo bafite ubumuga bw'ubujyabugufi. Ubujyakuzimu. Ubujyakuzimu. Mufite ubumuga bw'ubujyakuzimu. Nubwo nanjye wenda mfite ubumuga bw'akaguru. Yakagira inama ugira Nzovu muri uyu mwaka wa 2025. Nzovu, nk'umuvandimwe wanjye, nka grand frère, inama Ndakuba nakugira, petit frère. Inama nakugira rwose, hindura système, uterete bundi bushya. Urabona mama Sandrine, tangira umuterete bundi bushya. Ntabyo byo kuvuga ngo uzahinduka, ngo mwereke ibikorwa. Pana amagambo. Hano amagambo. Uterete bundi bushya, uhindure comportement, uriya mugore azakugarukira. Aterete bushya umuntu. Nagiye mu bimina mu kwa gatatu, nzafata 300,000, ni nawe uzajya uzaza kuyafata, kuko atazije kuyafata za nda zahita ziba ko iryo joro. Wagiye mu kimina? Buriya rero njyewe sinajya mu kimina. Yakaba kuko ngo wakigiyemo. Ibimina biri Wazakigiyemo. Kandi bifasha abantu kwiteza imbere. Oya, ngo hari ibimina byambura tension, njyewe narabimenye. Nzovu, attention, burya ngo hari ibimina byambura, birahari. Aba mu kimina cy'abagore cyangwa Nanjye nzi icy'abagabo? umugabo mu Gashyekero yari afite abagore, yaryaga amafaranga y'abagore, birangira ayatwaye. Ariko bari bamwishe. Hari umugore wacuruzaga agataro, ariko narigomaga mfite impetse umwana, nkaza nkazana bibiri byanjye, none urayariye. Yaramuvumye. Umugabo yari afite akabari, nawe kahise gahomba. Ariko rero abantu murya amafaranga, wa mugani nk'umudamu ari gucuruza utu Agataro. twembe, utu twembe Nzovu azanye, agataro ari gushyira mu kimina wenda Ahita Ashaka n'umwana ubuzima. ku zuba. Warangiza wowe perezida w'icyo kimina Ukayarya. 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 Akishingiramo Abantu akabari. mwagiye mureka guhema. Umuntu arirwa yikoreye agataro Uwo kugira ngo mugore ashake ubuzima. nakuvuma, nakuvuma umuvumo. Uwo muvumo ntuzagufata. Ntabwo wawukira. Ntago wawukina. Yakamwana, Ya. turimo turagana ku musozo w'ikiganiro twagiranye. Nzovu yigize kuvuga yuko ngo niwe muntu ngo wamujyanye mu ndangamirwa bwa mbere. Niwe banjyanye. Ah, Mubaze, niwe muntu wanyeretse Sodoma, sinari imana. Angeza mu Gashyekero. Ni ukuvuga we yafashe ubu dufite defense ebyiri zikurikiranye. Ni ukuvuga we Sodoma. ari mu headquarter, état-major ye nawe bita mu Gashyekero. Nanjye nkaba ndi muri ambush hasi Sodoma. Ucungira hose. Mba ndi ku burinzi. Kugira ngo ningira icyo mvuye Kugira unabara ngo vuba aduhe vuba. Naza mpite bamagara fari. Abandi bari ku defense yo hejuru, ari mu état-major. Ariko sha. Twaradiporowiye. Asante sana, nabashimiye, mwakoze kuza. Yakamwana, Ya. urabizi yuko dufotora? Ya, ino. Ujya wifotoza se? Mbo ntabwo njya nifotoza kuko ndazwi cyane, uwakenera n'ifoto yanjye yayikura kuri Google. Uravuze ngo nakubwira kuzi. Uravuze ngo nakubwira kuzi, nta mpamvu yo Nta kongera mpamvu yo kujya kwifotoza. N'abantu mbwire, n'abantu hari ahantu tugera mu muhanda, ati wambara tukifotoza, wambara ukampa ifoto. Ujye kuri Google, ujye kuri YouTube, urahasanga ifoto ya Yaka cyangwa iya Nzovu. Uyivaneho. Uyivaneho rwose. Bwira abantu bakurikiye Wisdom TV aha hantu turi. So Inyubako. Urapfuye. Uza kujya abakunzi kwivuza. ba Wisdom Urwaye. TV, ebana zera nano marembe. Ujye ukora, akamwana, inama nakugira none turashobora. Kanga mbanga. Uyu murete ntuze kuwibagirwa. Kugira ndawukubita teka. Teka. Yo kanano soki ngana yibisi yo marike nangaye. Nese wavuze ururimi nzi. Mbanga. Ngo urankubita. Urankubita. Yari peru mbambao tanaombuka kambanga nayo wana civilo nyangu ndio. Yaka, bawicayeho gato, bawicayeho gatoya. Arambwiye ngo ngende. Bawicayeho gatoya. Umusivile. Umunota umwe, bawicayeho gato kabisa, afande. Uzi impamvu yarahagurutse? Akaguru karimo kumurya, mwana. Ngiye kuri ndi kugafunga. Kandi ubona arimo kugafunga. Bana bana. Yo. Yo. Tanyika. Tawanyika. Funga gikomando. Garuka hariya gatoya nkubwire. Yaka, garuka hariya. Twari turimo kugira ngo urangire aba bantu hano hantu kuri iyi nyubako. Mbo icyo nababwira rero, ahantu turi kuri ya special, naho bita Bagira umureti Great mwiza, Apartment special nziza. i Remera, I Remera. hafi yo ku cya Mitsingi. Cya Mitsingi. Ni aho ngaho, ukihagera niho uzasanga special iryoshye, ibana ahantu mbese hari VIP kabisa. Icyo wabwira abantu bagukunda, bagukurikiye, abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda? Mbo abankunda by'umwihariko, abana twabanye muri RCD, abana twabanye CNDP, abana twabanye Gihembe Camp, abana twabanye Orphelinat Noel de Nyundo, abagihumeka, abakiriho mwese, coup de chapeau. Ndumva izo arizo society nabaye. Asante sana cyane, wakoze Yaka. Nzovu, tugushimire, wakoze cyane. Kandi urakoze. Bwari ubwa mbere. Ubu none ngiye kuza nitumira ubutumire bwawe igihe ushakiye cyose. Cyane. Kandi urakoze, uduhaye bonane. Turiye neza umureti special. Mbanze nshimire ni hotel Greek House, ok, bateka neza bye. Wanyuzwe? Nanyuzwe bye, nanyuzwe. Mbona yo kuzabwa n'inshuti zanjye zikunda Nzovu. Hari iziva muri Amerika zikeneye amacumbi, ko baza hano kuri Great House, hano ku cya Mitsingi. Rwose ni ahantu bafata neza abakiriya rwose. Nawe bagufashe neza. Nanjye bamfashe neza. Abakunzi banjye, kugira ngo menye ko mu nkunda, hano hari amacumbi, hari ibyo kurya bimeze neza, bafite salle y'ubukwe. Rwose mujye muza ahangaha. Nzovu, asante sana, wakoze cyane.